Nyabanyarwanda twese tuhuje amarembo imboneza makuza turucigatiye neza cyangane. Gitangaza ni cyorezo byateye mu Rwanda byateye abana bawe twese gusubiranamo bitwibagiza ko turabavandimwe none turamatariki 30 z'ukwezi kwa 9 2015 turi mu kigo cya DDR Goma kwakiriye mzee ushobora kutubwira banyita Col Nsengimana Augustin ayo namazina y'ababyeyi ariko nkaba mfite nandi mazina bakunze kunyita nakoreragaho muri FDLR hari izina rya Rugwiro Jire hakaba n'irya Cadence mvuye muri FDLR ushobora kutubwira akazi wakoraga muri FDLR foka akazi unakoraga nari konseye mu by'ingabo n'umutekano mu biro bya presidence ya FDLR n'umwanya narimazeho ukwezi n'igice mvuye muri sous-secteur ya komete aho nari komanda wungirije wiyo sous-secteur wakoreraga he nakoreraga muri gatobo ni lokalite iri muri groupement ya Kisimba muri territoire ya Orikare nabarizwaga hafi ya Ihura hagati ya Ihura na Gikuku winjiriye he muri DDR ninja muri DDR ninjiriye muri DDR ya Kihondo Nyanzari barakwakiriye gute abanyakiriye neza nagezeyo barishima bishima yuko bashiye kuva mu ishyamba amahoro kandi nitabiriye gahunda yo gusubira mu gihugu cyanjye ngasubirayo amahoro bahise kubana hamagara n'indege ubwo ntabona tinze kugera muri Goma aho turi kuganira uyu munsi hano uri Goma wageze i Goma ushobora kutubwira ukundi barakwakiri hano i Goma kandi ukundi umerewe hano i Goma mbere neza namwe murabibona ndakaraba nkarya inshuti n'abavandimwe n'abasanze hano benshi cyane abo twari tuziranye mu mashyamba ya za Warikare ayitwa za Kimuwa abo bose n'abasanze hano barishima cyane ni umunsi mukuru kuri njyewe no kuri bo baranezerewe cyane ndizera yuko ahubwo no mu bizaza tuzakomeza ubwo bushuti nkaba nizera ko n'ibihe bizaba byiza murakoze Koroneri niki cyatumye ufata umwanzuro wo kuva mu ishyamba ukaza muri DDR kandi ugashaka kusubira mu rwakubyaye Rwanda navuga ko burya inkoni hiri igihe kuva n'ubundi nava mu gihugu mu mwaka w'1994 nahoraga numva ko hari umunzi asubira mu gihugu nkumva nshaka gusubira mu gihugu kuko twari twavuyemo bibi bibi byabaye ngombwa yuko mbaza gufatanya n'abandi urugamba ariko byaje kugaragara yuko imirwano akenshi iyo ubonye inzira y'imirwano idashoboka ushaka n'izindi nzira zishoboka mu nzira n'ubundi bagenzi banjye bari bafite
yari inzira yo yo gukora lutte politique binjira muri processus ya désarmement na cantonnement murabizi hari bagenzi banje bari za Gisangani hari nabandi bari iwarungu ndetse hari nabari Kanyabayonga abo bose bari muri uwo mugambi ariko nanone hejuru y'ibyo harabumva iyo nzira y'amahoro ari yari gufasha abanyarwanda muri iki gihe ku buryo babasha gusubira mu gihugu bagasubiramo kandi neza hari nabandi batabikozwa bumva yuko bagomba kurwana cyane cyane harimo abayobozi bamwe na bamwe babatinya kwitaba urukiko mpuzamahanga kandi uko byagenda kose n'ubundi igihe kizagira ubwo yabantu bari kuvuga indimi ebyiri icyo nacyo bari ikibazo nanone hejuru y'ibyo cyane cyane cyatumye mfata icyemezo kimeze gutyo nuko nari mfite famiye mu Rwanda yagiye mu rwego rwo kujya kwivuza n'abanyoboraga bari babizi ijya kugenda nibo bangire n'inama ariko byaje kuba ngombwa yuko baguma mu gihugu nyuma yaho hatangira kampanye itameze neza yo gushaka kumfata nkaho naba ndi umwanzi ibyo byamuje amahoro kuko amanywana nijoro byabaga ari ibihuha hakabura kwihangana noneho naje kumenya makuru yuko hashura kuba hari umugambi wo kuba nagirirwa nabi mbona ari ngombwa yuko ibyo ari byose ubuzima hose burakomeza cyane cyane ko n'ubuzima bw'imbunda twari turimo bwari buri kugira intege nkeya nkomeza muri wa mugambi wanjye n'ubundi numvaga yuko amahoro ari ngombwa yuko abantu barwanira amahoro kandi bagakora intambara bashoboye ni muri urwo rwego niwitiye gufata icyemezo ngira ngo ubwanjye ndengere ubuzima bwanjye ndengere ubuzima bwa famiye iri mu gihugu kandi nanone abo bamfiteho n'ikibazo kindi nabo bagire gutuza bakora akazi kabo batuje ariko nge nkaba nabasaba yuko akazi banakora kose bagomba gushaka uburyo abanyarwanda bari mu ishyamba bazarisohokamo kandi bakarisohokamo amahoro nta gukomeza kubashora mu ntambara badashoboye ndakeka ko naba mbasubije murakoze Colonel uvuze ko umuntu agomba gukora intambara iyo azashobora kandi abantu bagomba kutaha mu mahoro ikindi cyatumye ufata icyemezo nicyo nuko umugo mudamu wawe ni familia yawe n'aba n'umuryango wagiye mu Rwanda kuza kwivuza ariko bene wanyu bagufata ngumwanzi ngumugambanyi bakatangira gukekaho ibintu kandi bashaka bakukorerere nabi nicyo cyaratumye ufata umwanzuro Colonel niki waha ubutumwa abakuriye FDLR ngabakomanda nabari abashidikanya kutaha mu Rwanda ni ubutumwa ki washobora kubaha ubutumwa nabasanzwe babuzi nuko bamwe bigiza nkana nuko abanyarwanda bari mu ishyamba bagomba gutaha amahoro kuvuga amahoro si ukuvuga intambara yo kubicisha intambara badashoboye twarwanya intambara nyinshi kandi twagiye tubona umusaruro uvamo nta muntu ushobora kurwana intambara adafite umushyigikiye nta muntu ushobora kurwana intambara adahuje na mugenzi we dore ko akunze kuboneka n'amacakubiri ukaba uri kurwana undi we ari gushyira amafaranga mu mifuka kandi ari ukuyobora ukabona gahunda yafite si gahunda ya indi yo kurwana kugira ngo umufate icyo gihugu ahubwo ni gahunda yo kurunda umutungo kugira ngo ahari sinzi aho zawujyana cyangwa ajye kubakisha amazu hanze cyangwa yohereze famiye ze i Buraya abandi bo bagumaho muri iyo situation abana baba batari kwiga
ntacyo bashobora kwigezaho hari ikibazo cy'uburwayi ntacyo bashobora kugeraho ubwo kuri icyo kibazo cyo kurwana kikaba gisa nkaho nubundi babonaga batazanagishobora ariyo mpamvu urugaga FDLR rwagwiyemeje ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa 12 umwaka wa 2013 gushyira intwaro hasi kugira ngo binjire mu gikorwa kijyanye no gushyira intwaro hasi bakajya muri kantonoma noneho amahanga akabafasha kureba uburyo basubira mu gihugu amahoro nyuma y'ibiganiro bagomba kugirana n'ubundi n'ubuyobozi bw'u Rwanda kugira ngo bashe kubakira ibyo byarakozwe ariko bigeze hagati bamwe barabirwanya ifikanateza n'ikibazo abasirikare bari za Gisangani bari Kanyabayonga bari Warungu ubu basa nkaho babaye ibitambo by'iyo politike n'ubundi politike idashaka inyungu z'abanyarwanda bari mu mashyamba nk'uko bari babyiyemeje ahubwo harimo nyine ibyo bintu byo kubicisha inzara harimo ibintu noneho bya bari kurara Rwandambi mu ishyamba icyo akaba ari ikibazo ubwo nabagira inama yuko bakurikira inzira imwe bagakurikira inzira y'amahoro kubera ko niyo yonyine ishobora kubafasha kujya mu Rwanda kandi bakarugeramo amahoro kubera ko n'ubundi ntacyo kiri gukora mu ishyamba abari Gisangani ntacyo bari kwakora abari Kanyabayonga ntacyo bari kwakora abari Warungu ntacyo bari kwakora bagombye kureba icyabahesha amahoro n'imiryango yabo ndetse n'abandi banyarwanda cyane cyane ko ibyago bafite mu ishyamba nuko barigwamo n'ibyo bibazo bari guhura nabyo ni inama nabagira bari kunyumva kandi ubwira uwumva ntavunika ubwo buri wese azareba igikwiriye abari cyakora murakoze umva ubwira ndabwavunika koloneli ntabutumwa bundi bwiherereye ushobora gutumira inshuti zawe ziriya n'amazina yabo ukababwira ngo muze ntabutumwa ufite amazina nyavuzeho bwakira bugacya baranzi barandeba baranyumva buri wese azi ko yageze mu ishyamba azi icyari kuri koramo azi icyari kuri bonamo na narebe n'igihe kiri imbere ki abanza here ko bafatanyije arebe neza nimba bafatanyije bakomeze bafatanye muri urwo rukundo rangye nirwo mbifuriza ariko niba buri wese ari mu bye arebe ejo atazasigara ku ruhu nk'ikirondwe inkaririwe kera murakoze Koloneli ndarindi jambo ufite ryo kusoza jambo no kubashimira uburyo mwanyakiriye nkabashimira n'iri jambo mumpaye kugira ngo ngire icyo mbwira bagenzi banjye twabanaga kandi mbabwire ibindi ku mutima nta kunyura ku ruhande nta kinyoma kugira ngo nabo batekereze barebe ibyabahesha agaciro navuze ibyahesha agaciro organisation yose nibakora ibyo azaba ari bizima ariko nibyanga barebe nabo noneho ibyabahesha agaciro n'imiryango yabo n'igihugu cyabo ndetse bigahesha agaciro n'iki gihugu cya Congo cyatwakiriye murakoze turi kumwe na Colonel Cadence mwamukurikiye mwumvishe ubutumwa yatanze kisigaye rero weho ucyari mu mashamba ugomba gusesengura byo bakubwiye wumvishe ko yakubwiye ko ubwirumva ndagwacika intege none rero yakubwiye yaguhaye ubutumwa wowe ucyari mu mashamba uvanwa karenge utasigara ku giti ngikirondwe ko yavuze ejo
tuzajyana koloneli atahe mu rwa mubyaye u Rwanda. Koloneli nawe urakoze. Imana igumugisha. Murakoze cyane. Okay, Colonel, hano turi mu Rwanda. Wabonye umuryango wawe wakwakiriye idarapo y'u Rwanda hano turi ku biro by'umurenge uri kumva mu mutima wawe imeruka. Umutima wanjye ndatuje. Mbere na mbere abanza agashimira Imana iyo yabanye nanjye hanze y'igihugu imyaka bakwezi umwe na none ikabishoboje kugira hano mu gihugu. Ndanezerewe cyane, nabonye abavandimwe, nabonye abayobozi abo bose banyakire neza, ahubwo nabasabira umugisha ku Mana. Imana ibaha umugisha. Okay, urakoze.